Yes, kano njiri fataka kanyi ba shimri chane kandiba ikazi nshuti za chuli ze kumbale weleza ni open update na makuru breaking news ama makuru wagezwi hu ni update zibazi jezwi hu liru munota kuhundi muri politike diplomasi ubukungu umutekano uburezi iyobokamana n'imyidagaduro hose tugereye kugira ngo tukubwire uko ibintu byifashe hamwe n'ibiganiro byiza tuba twaguteguriye kubana natwe n'inyungu kutana natwe n'igihombo nko guhomba amamiliyari warakoze rero kuduhitamo ndasakubwira yuko mu Rwanda hari inkuru y'akababaro navuga ngo ni inkuru idashimishe cyane kuba kuri ingendo bava mu gace kamwe ajya mu kandi n'ibiza bya biteye umuhanda wafunzwe n'uwuhe ndaje kubikubwira ibuka ifatirwa hanga leta z'umwe za Amerika ibabwira yuko rwose ako gasuzuguro bakarambiwe u Rwanda ntabwo ari agafuka imvugo arimwe cyangwa se insina ngufi kugomba gucibwa iko mana buri wese babitewe n'iki ndabikubwira byose reka ngo hikaze imbere ya byose kandi subscribe cyangwa abone mu za video ya mana rw'uburyo niba rugambwize kuno murongo tugitubana nawe utavunitse ikaze nkuko bisanzwe. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko kubera imvura nyinshi yateye inkango ahitwa Kitabi mu karere ka Nyamagabe kuri uyu wa gatatu ushize umuhanda Nyungwe Nyamasheke utari nyabagendwa. Uyu ni umuhanda ukoreshwa hanini n'abaturutse mu bice by'amajyepfo y'u Rwanda bagana murengerazuba mu turere twa Nyamasheke na Rusizi cyangwa abavayo bagana mu majyepfo no mu mujyi wa Kigali. Abakoresha uwo muhanda bagiriwe inama yo gukoresha umuhanda Kigali Muhanga Karongi Nyamasheke kugira bave nyine muri bakoresha umuhanda wabaga muri Kigali ugahita kuwita muri Nyungwe kagera Nyamasheke ubwo rero bisaba kwitorora cyangwa se guzenguruka. Polisi y'u Rwanda kuri X yagize iti mwiriwe turamenyesha ko kubera imvura nyinshi yateye inkango ahitwa Kitabi umuhanda Nyungwe Nyamasheke ubutari nyabagendwa muragirwa inama yo gukoresha umuhanda Kigali Muhanga Karongi Nyamasheke abapolisi barahari kugira ngo babayobore. Murakoze ni kitangazo bivuga cyo kigo cy'igihugu gishinzwe iteganya gihe cyatangaje ko mu gicamunsi cyo kuwa gatatu teki 10/2024 hateganijwe imvura yumvikanamo inkuba mu turere twose tw'igihugu Metro Rwanda kandi yatangaje ko hagati ya teki 11 kugeza teki 20 mata ingano y'imvura iteganyijwe izaba iri hejuru gato ikigero kimpuza ndengo y'imvura isanzwe igwa mu bice by'uburengerazuba bw'igihugu. Ubwo rero bishobora kuzatera inkangu nk'uko dusanzwe tubizi abagomba kwitegura mugomba kwitegura mu kazi k'ibisenge mukacimiferege neza kujya nyine imvita zabahitana nubwo isigaye iragwa kayabagiraga irimo n'amashitani. Tukomereje amakuru yacu ku bijyanye no kubayibuka yifatirwa hanga leta z'umwe za Amerika kweza wayibuka Dr. Gakwenzire Frebelle yatangaje ko amagambo ya Anthony Blinken atera urujijo kuri Jenoside yakorewe Abatutsi agaragaza agasuzuguro no kudaha agaciro abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse bikaba ipfunwe ry'uko batatanze ubufasha ku Batutsi bicwaga mu gihe cy'umuganuro Rwanda mu Rwanda na kane nyamara byari inshingano zabo. Teki 7/2024 umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken nabinyujije kuri konti ya X yanditse ubutumwa yise ubwo gufata mu mugongo Rwanda ariko bukuyemo amagambo akane Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo gihe yagize ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije n'abaturage b'u Rwanda muri iki gihe cyo kwibuka ku 30 nzirakarengane za Jenoside twunamiye ibihumbi byinshi by'Abatutsi Abahutu n'Abatwa hamwe n'abandi babuze ubuzima bwabo muri iyi minsi y'ubugizi bwa nabi bw'agahomamunwa. Ni imvugo ziri mu murongo wa politiki ya Amerika kuko imyaka 30 imaze gushira badakoresha inyito kuri iyo Jenoside yakorewe Abatutsi yemejwe n'urukiko mpuzamahanga. Perezida wa Ibuka Dr. Gakwenzire Frebelle yabwiye Arbeco iyo mvugo igayitse ku buyobozi wo ku rwego rwa Blinken ati imvugo nk'iriya y'umunyamabanga wa leta Blinken kuri twe nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ari n'umuryango w'Ibuka duhagarariye ibikorwa inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ni imvugo igayitse kandi umuntu yavuga ko itangaje igaragaje ko ibyinshi bikomoka ku ipfunwe ry'uko mu gihe Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiraga Amerika yanze gutabara Abatutsi bicwaga kubera ko nta nyungu z'amabuye y'agaciro petroli n'ibindi bihatse ubucuruzi mpuzamahanga bari gukura muri iki gihugu. Ati icyo gihe ubuyobozi bwa Amerika bwahaye amabwiriza abanyapolitiki bose abagarariye Amerika n'umuryango w'abibumbye n'abandi bose bashobora gufata ijambo ngo bareke kuvuga iryo jambo Jenoside kuko kurikoresha ubwabo byasabaga ko bahita bibona mushingano bahabwaga n'amasezerano mpuzamahanga yo guhana no gukumira icyaha cya Jenoside yasinywe mu gihe cy'umuganuro Rwanda 2018
8 General Romeo Dallaire wari ukuriye ubutumwa bwa Loni bwo kugarura amahoro mu Rwanda mu gihe genocide yakorwaga aherutse gutangaza ko inshuro zose yasabye ko abatutsi bohererezwa ubutabazi yasubizwa ko nta kintu cy'agaciro kiri mu Rwanda Dr. Gakwenzire ati kubera ko rero bavugaga ko mu gihugu cyacu nta nyungu bahafite gutabara bicwaga ntacyo byari babwiye kugeza n'igiye mvugo bigaragaye ko igomba kugaragaza ko ari genocide yakorewe abatutsi biratangaje kuba no kugeza n'ubu umuyobozi wo ku rwego nka ruriya akomeza agakoresha iriya mvugo ariko bigaragaza ko ari politike buri gihe y'agasuzuguro ibi iraho iyo kudaha agaciro uwishwe muri rusange urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda yarusha mu nzira zitandukanye rwagaragaje ko ari genocide yakorewe abatutsi kandi ko iyo mvugo igomba gukoreshwa mu buryo busobanutse na kujijisha na kumwe kugiye kubaho umunyamabanga w'ingirije umuryango w'abibumbye ushinzwe komite bya genocide Arise wari mu ndere tu mu ijambo aherutse kuvuga ku rwibutso rwo kwibuka babiri gicumi bishwe bari mu mutwe wo kubungabunga amahoro yasabye abagikoresha imvugo zivuga nabi genocide yakorewe abatutsi ngo kubireka kuko bitandukanye n'ukuri yagize ati mu Rwanda kwemera ko urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rwemeje bidasubirwaho ko ari genocide yakorewe abatutsi ni intambwe ikomeye iganisha ku kumva igikwiriye ati guteza imbere amahoro n'umutekano no guteza imbere ubwiyunge mu Rwanda urukiko kandi rwategetse ko umuntu uzinjira mu rukiko agatangira ahakana ko genocide yakorewe abatutsi nta yabayeho icyo gihe azaba akoze ikindi cyaha uburyo nyine nacyo gomba kugikurikiranwaho birumvikana rero ko ari ibigomba kwitonderwa cyane witewe n'uko nyine ari ubuzima bw'abantu bwatakaye icyo gihe kandi byari byateguwe kujya nyine ngo butakare icyakora ugomba kumenya yuko hari ibihugu bikomeye cyane birimo n'igihugu cya Leta Zunze za Amerika byakomeje kugenda bigaragaza ko bitari ku murongo w'u Rwanda ahubwo byibona ibindi bintu ibingibi mu yindi sura bati twebwe tubona genocide yakorewe abahutu abatutsi ndetse n'abatwa n'ubwicanyi ngo bw'agahoma munwa niko Amerika yo yitangariza nikivuga ibiriko bikagaragara yuko ngo ari ukwigiza nkana no kwanga ukuri kandi ukuri ngo bakureba nicyo kivugwa hanyuma dukomeje amakuru yacu ariko tugibwo tamasimbi haravugwa iki ibwo tamasimbi rero ibwo tamasimbi ikivugwa President Biden arasanga Netanyahu arimo gukora amakosa ngakomeye muri Gaza ni intambara ikomeje guca ibintu mu karere ka Gaza i Palestine Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko yemera ko Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu arimo gukora amakosa mu mikorere ye muri Gaza ati ntekereza ko ibyo akora ari amakosa ntabwo nemeranya n'uburyo bwe uyu ni Biden mu itangazamakuru yavuze ko Gaza igomba kubona ibyo kurya n'imiti yose mu byumweru bitandatu cyangwa umunani biri imbere cyumweru gishize Biden yihanangirije ko gukomeza gushyigikirwa na Amerika mu ntambara bizaterwa n'uko Israel izemerera ibiryo n'imiti kugera kuba yikeneye muri Gaza Israel hakanye kubangamira yinjira n'imfashanyo cyangwa itangwa ryayo muri Gaza kandi shinja inzego z'umuryango w'abibumbye ko zananiwe kugeza inkunga yemewe ku baturage bayikeneye cyumweru by'ibiganiro byananiwe gutanga amasezerano yo guhagarika imirwano ariko igitutu mpuzamahanga kiriyongera ikiganiro cyiza yose cyafashwe kwa gatatu ushize nyuma y'iminsi mike ibitero bya gisirikare bya Israeli bihitanye abakozi barindwi b'abatabazi bakoreraga World Central Kitchen kandi cyatambutse mu ijoro ryo kuwa kabiri ku rubuga rwa internet Envision rwo muri Leta Zunze za Amerika rukora mu Kiyespanyol Biden yavuze ko biteye agahinda uburyo imodoka z'umuryango w'abatabazi zarashwe n'indege zitagira abaporote bakajyanwa mu muhanda kuva icyo gihe ingabo za Israeli zavuze ko amakosa akomeye yatumye abakozi b'ubutabazi bibasirwa iperereza ryatumye abayobozi bakuru babiri birukanwa muri icyo kiganiro Perezida Biden yagize ati icyo nsaba ni uko Abisirayeli bahagarika imirwano bakemera mu byumweru bitandatu cyangwa se umunani biri imbere kureka ibiryo n'ibiti byose byinjira mu gihugu Perezida Biden yari yarabanje kuvuga ko Hamas igomba kwemera agahenge no kurekura imbohe zisigaye yashimuse mu gitero cyo muri Israeli ariko na n'uyu munsi agahengesha ntako muri cya gihugu n'ubwicanyi bukomeje gusa Israeli ikurira genocide ku manywa y'ihangu ikica abo muri Gaza ngo irikurwana kurenganzira bwayo muri iyi minsi ari umwuka mu bihagurutse mu bihugu rwose nta kwitangira ariko amahanga ngakomeza kurebera ndabashimiye